Nizere ko muri amahoro, ba members wanjye kabisa, ndabakunda sana. Ni wa mutaramu wanyu Uwihanganye Jean Paul cyangwa se UJ, nkwifuriza kabisa gukomeza kugubwa neza muri ibi bihe. So nkwibutsa ko ugomba kwibuka gukanda subscribe, share and like, comment ku Gihembo TV, nkubwira ngo kabisa mba makubereye. So ntugakureho kabisa, jya ukomeza usharinge, ulikinge, ucommentinge kabisa, ibintu bikomeze kuba bomba. Alright kabisa, abavandimwe banjye, ndabona umutaramu niyo nkuru na KKG bwana, ndabona kabisa muba mwahageze kuri live, tuba turi kumwe. So nkubwira ngo nta handi wasanga agashya uretse ku Gihembo TV. Nkubwira ngo wowe utarakanda subscribe kabisa, urimo uracikwa. Nakubwira ngo gira vuba vuba, utere subscribe, ubundi dukomeze twibanire umunsi ku wundi, tukugezaho filime zitandukanye. Hari nk'iyo wakunze cyane yitwa Ishiraniro, so hari n'indirimbo nyinshi cyane wagiye ubona nk'iyitwa Ndagukumbuye, Uraryohera, Garuka, ehwana kabisa. Reka nkubwire ngo tugenda tukugezaho n'abasitari bagiye nabo batandukanye. Ngira ngo kuri wowe bakandi subscribe benshi mwagiye mubabona. So uyu munsi kabisa nagira ngo mbagezeho ikiganiro cyitwa kwiyumvamo icyizere. So kwiyumvamo icyizere kabisa, ngira ngo nta kindi byagufasha uretse kuba mu buzima bufite ikintu gikomeye cyane kabisa, ugahora wumva ko ukomeye kandi ushoboye. So nkubwira ngo kabisa wifuza n'ahantu henshi ho kuruhukira, wagenda ukanyarukira ahandi kabisa. Abonnement yabo yashizemo kabisa, nari nibagiwe ko abonnement yabo yashizemo, niyo mpamvu nari nkomeje kubamamariza. Ariko buriya nyine nabo babyumvishe mu kanya bara gato cyane baraba batugezeho. Dukomeze tubagezeho kabisa ibintu byabo byiza kandi babikora neza.